Mpogoza abasore benshi bahora bandangamiye bifuza kunsaba. Dore nawe mu maso ndagapfura, ndasa na bwiza bw'amashira budashirora n'irongorwa. Dore amabere ni imitemeri, abasore bayareba bagashiguka. N'ikimero kandi nkirusha ba nyirabyano. Rwose maze yatekeye n'isesu y'uburanga kuva ku mutwe kugera ku birenge. Ndi uwa mbere mpagaze bwuma. Ariko se nk'uwuhagize umusore umbona ntiyankekamo ubusazi cyangwa ubwirasi. Ibyo ntacyo ariko. None se ko ntiremye, Imana ijya kumpanga rwose ntiyahubutse. Yangize ruhanga rutagira inkombe. Wampuza nayo nayikora mu ntoki pe. Ubu rero uyu munsi umukundwa Haruna araza kunsura. Ni ngombwa kandi ko nsanga muri iyi kanzu nziza yanyohereje yo kagira Imana. Yambwiye ko yayinkuriye Nairobi. Mama ndamuhobera nte we. Ndamugwa munsi umugwaneza ababyeyi bandeba mbakire. Kandi araza muri ya modoka ye nziza igenda ivumera. Yewe, no guturira umuhanda ntako bisa. Aho yonjye kubyirukira ruguru iriya mu gishihe Haruna yari kumenya nubwo ndi gishongore bwose. Icyama agatinda mu misa. Data wo yibereye mu runywero. Upaca musaza wanjye wo bariruka inyuma y'inka zashize azishakira urwuri. Ariko noneho ino siso kusigaye muri runo rugo rwa rushinga biguye. Ko nuko mafubo wanjye. Mazi yate. Karame. Wakoze gutegura no gukundura imyanda yose yari hano. Ntureba se shenge. Dore urugo rwose rurahumeka ituze n'isuku inogeye ijisho. Erega mwana wanjye nicyo cyarangaga umwari Rwanda. Ariko ngo ntabyera ngo te. Bitese. Iyo utamparurira imbwa ijana nari naritereye hariya munsi y'icukiro. Kuko burya kutamenya ibiribwa kandi ufite inda ari ubupfayongo bubi. Yuu, mumbabariye sinzongera. Nabonaga ziteye icyo niki. Kandi ngo icyaha kimwe n'icyica umugabo. Niba kitica umugabo ariko gishobora gucisha umugore umutwe cyangwa kikamutubiriza igikundiro muko. Ma, niki? Nagira ngo mumpe amafaranga yo kugura byeri dufite umushyitsi. Arararara. Uwo mushyitsi sugomba mu byeri nuwahe? Wa mwana Haruna ngo araza kudusura yaranyandikiye. Ariko kukura cyashodekanye ariko wa mukobwa wuri muzima. Uracyashodekanye koko na Haruna nabonanye uburere budashobotse. Nyamara n'umwana mwiza aritora. Sika. Umuntu uya kugusomagura gukubita agashyi ku matama nkaho hari amata y'inka ze so yanyoye. Koko muracyakururana wa mukobwa we? N'umukecuru nawe aransekeje. Ngo ndasekeje mwana we? Mbese ntabwo wari uzi ko ariko abasirimu basigaye baramukanya? Aha, mba mbizi se. Ibyo rero noneho nibyo byakuye amashyo n'amashongore. Mujye mukomeza musinzirire mu bujiji. Nimubona urungano dukora ibuje n'amatwara ya kijyambere mwiho kudukwena no kutunegura nk'aho hari inenge turiho. Mwana wanjye ibyo n'ubwasama n'ubupfayongo. Kwitwara nk'ibitamba mbuga mwe hagusamarira biturutse hanze byose ngo ni amajyambere. Ubu koko urabona ari byo kwihebera umugabo utazi utabonye ngo nuko akora mu mujyi wa Kigali. Haruna ndamuzi rwose. Ni umusore w'indatwa ufite igikundiro n'uburanga. Umuzi ute? Nuwandi. None se ntafite imodoka ya kataraboneka kodesha na leta akayitwara mu minisitiri. Uribuka ko twamenyanye igihe yarazanye uwo mutegetsi mu birori byo gutaha komine. Naho byaci. Rwanda no ku isi yose baramuzi kuko akiri mwiza. Urwo se rutokanya kwe. Ariko se ma. Mama iki? Uragira ngo niteshe Haruna urewe amaze gukura kandi nkaba ndi mwiza. Kabura ubwiza wandindagiziwe. Nuko ujye hotel imbabazi rero nuko nta wundi mukora. Ewe gawa kanyako.
maze rero maze yateke nagira ngo tuve muri uru kuko hari byinshi bindeba kandi bintegereje muri uru rugo ndakumenyesha kandi ko nta mafaranga nifitiye urumvise ayo mabyeru yavanaho ntiyaburira ku bagabo ngo aboneke ku bagore b'ingorwa ma mama icyo wa mukobwa ugiye kutubiyobera mu mashyi no mu mudiho si cyane wowe ugire kuvuta kikoza isuka isuka ebo amazi yateke mpinga rero ugize ngo ikimuko rero maya ngo wize amashuri y'ingoboka izo ngoboka se zitagoboka ababyeyi n'ingoboka nyabake cisha makeya ugize kuba warihinduye inyoza karenge ukabusigaye uhora mu mazi kurusha inyoga ruzi reka sinakubwira none wihaye no kwambara imyenda y'amahenure satigeza kugurira ntasoni niko kuko maze ati umbwire hundi wa mwenda ugenda ubonera n'utyo wambara kwagusiga kugahinga aho hawe nandi koko aka gakanzu se sinagahawe n'umukunzi Haruna mushaka gusuzugura kandi afite roho nziza umugabo wo kukwambika roho nziza kugenda gukoza isoni mu nzira niwe mukobwa ushaka kunzanira wa mukobwa we nge niwe nikundira rero aho waruzi n'ikindi nge ndi nk'umuhungu ukanyura imbere wambaye umwambaro nk'uwo na uguswanyagurizaho maze nkakubagira ibisiga izuba rifa umukobwa nyabusarangwa n'ubupfasoni ibanga ry'umutima n'umubiri ntabwo yishyira hanze mumbabarire dore ko agahuga huye n'umunyutsi ikoye banyo gukuruza se bambaraga bate ntibambaraga gahuka umukane cyangwa inkanda basize amavuta mu gituza se ho bambaraga iki mujye mutuvaho twurubyiruko maze mutureke dukora uko ubwenge bwacu bushaka naho ibyo kwitwara nk'abakera ntituzabikundana mba mwana wanjye abakera bavuganaga ituze kandi ntibiyandarikaga nk'uko ubikeka nta mwari wo mu ruhimbi wasakuzaga ahubwo wasangaga ahimbajwe n'uruhindu atakanyamuraza imyashi n'igembe urumva kandi no mu myambarire wihaye kunenga nta kinego cyarimo umenya ko nta myambaro nk'iyi tuzi yariho kuko mimpuzu no gukanima kuboha inkindi inyonga se n'uruyonga ntiwari umurimo woroshye ariko nubwo bari bafite ingorane bwose ntawahataniraga kwambara ubusa urumva aha ibyo ni ibitekerezo bishaje mu baturage mwishyizemo nk'uko abanyamujyi bakunda kubita turi abaturage nyine ababo birasi bo mu mujyi tutabahingiye cyangwa ngo tworore babona amata atuma bagira amata manini n'amatako atengerana mu bitenge bahoramo nanjye ariko nikundira ubuzima bwo mu mujyi ubuze ute se muko simpora mbona ababo bamo bahora bakeye nk'inyange mbese nk'uko nsama gasukusu ko nyine wa kigo ryiwe mazi yate karame fata akabindi ujye kunzanira amazi vuba nzanira amazi yo kwinywera ndumva inyota imbaga Dore nejo nari nibwiye ko nimva gutera intabire mu kabande nsanga wose ya masaka yasigaye tugashigisha agasuru ko kwiririrwa none wihitiyemo gutera ipasi bitambaro kira bwangu ujye kunzanira amazi yo kunywa ndumva amaze kumagana wanansa kurishije ariko ubwo nta soni ugira ma ureba nisukureje umuderi nateyemo kanta niyambariye n'ikanzu bareba bagakangarana none ngo ninge mu isayo yo mu isoko nkaho ndi ngarunyira umugezi mazi yateke ntaho nkugira rwose ufite inyota nashaka yishire cyangwa yigireyo ndabivuze umukobwa w'abasinga ugize ngo ukimazi yate ugize ngo uki rwose aho niwireba amabere areze mu gituza ukagira ngo niwe wibyaye di nuko utazi uko inda yawe yari nzironze maze nkayikizwa n'imana y'ingoma ya rusenyi mazi yateke koko ni ukumbwiye ari wowe mwana muto nsigaranye niyambaza uzi ko musaza wa urupaca warushya ari mu nka koko mugira ukuntu mwanyimye amafaranga yo kujya kugura byeri z'umukunzi none mwihaye kuntitaho muntera agahinda gusa ariko niba ari amatwi y'abakecuru yumvirana ruva ikintu gisa n'imodoka iza hano Bravo. Uriho.
maraho bibi raho yeza kuzwe yego torere maraho haru amazi ati mukomere eh mukomere cyane ega mama ntabwo ari bibiana yitwa madarina eh hari ntago muzi giswa yiri umba bare da ntaba nabimenye ntabuze nyango ndi wacu nyamirambo maraho rero turaho buhoro buhoro ariko twari tugukumbuye cyane tugufitiye n'amakuru menshi ni byiza mumbabarire araho nyarukiye usigarane n'umukecuru ntabwo ntinda ndaraswaye wanyongi yose w'imvurira kwa kwina amapfa yacanye aka ntabwo mbizi ntabwo umurira se n'imvura ngo iki ntabwo umurira n'imvura akenshi mba nibere mu biro cyangwa se mu modoka sinyibone ariko rero iminya hari ko kuko njyasanga nimwe na rimwe kaburimbo yatose abasaza se bo baraho aka data rwose ntabwo umuherutse numva avuga ko yabacururiza iriya muri Kenya umukecuru wawe se ntabwo babana yewe uretse no kubana na data no kubaho shobora kuba atakiriho ukaba utabizi aka nabyo ni gise ngo hatwaye n'umunyekongo kera mu gihe cy'ababiriki gisimbizi yansize kwa shangazi gusa none rero yewe uwo shangazi se we ni so wanyu cyangwa ni nyokoro erega mubyeyi ubundi simvuga ikinyarwanda cyane igihe mpunda kwikoresheje igiswayire ndabyumva nyagasani ariko ubundi ntabwo uri umuswayire ko ari bo nabonye bambaye ingofero nk'iyo baje guhamba mwene wabo urajabo wajye ntabwo ndi umuswayire iyi ndi umuyisilamu ntabwo ninyigira ndakoma inditunze mfite imodoka ntabwo ndi umujuru mwana wanjye se ko tuba twisaziye kugira ngo ibyo tumenya kubitandukanya nibyo rero mubimenye turabimenye kwa mukobwa kwenda batangiye gutinda kandi nihutara yego baba sawa nguri yaraje hari uko ndeba utangiye kwinanura aho niwarambiwe oya nari nkiganira n'umukecuru nzi ko ntagutindiye cyane oya kuko ngeze aho bacururiza byari nsanga abamwe bafunze utubari ntawe uhita nibakomeze bayahonde ndabizi bazahumeka bamaze kweza imifuka dore ko abagabo n'ifaranga wagira ngo bafitanye inzigo ega ni mutureke amafaranga yatwifatiye nk'uko namwe abagore mwatwifatiye si byo se nimwakire kabyeri mumanura ivumbi mugomba kuba mufite inyota dore muvuye kure ega mukundwa ntabwo dusoma ku nzoga zikaze iwaba we munsi ega twimwira icyayi gusa cyaba kidahari kandi tugafata ka fanta gakonje ntibishoboka ko bimeze ubuse ko nari nikopesheje byera amacupa atanu yose kandi nk'abanyazanye afunguye ubuse ndabigenzane ino kandi nta fantasy haba kandi nta guteka n'icyayi iyo byiriho umusaza n'umukecuru bayinywe ahubwo reka wongeye kukuzanira akabaga karyoshye cyane na zari mu modoka ndaje akira winywereye ibyeri ma yemwe nawe n'abagabo bawe nta mabyeri ubonye ngo usabye nakwinginze kuva kare ngo ujye kumvomera amazi kuri kano yo kwinywera unshingane ijosi urumva none uvuye gufata imyenda y'amabyeri utazishyura nkaho hari umubyeyi wabyaje uba amafaranga 500 uzayavana he wa mukobwa we ko nta n'urumi ukorera sinabonye na bya bitambaro wiri gufa umuhungu isuka byarabuze abaguzi iri ni ishyano mba nambuye data mbe mukobwa arushinga bigwi ko ndeye bushishwa nabi usigaye ufata n'amadeni udafite icyo uzishyura koko aho ntuzaduteza amakuba wa mukobwa we ariko wa mukobwa we akuzazana muri urugo akazafatishwa amaboko yombi mbikubwira umwana gitori rero doraho nibereye ariko se ko mwari mwanyimye amafaranga yo kujya kuzigura utandenganije rwose ubona umushyitsi ntari kumuzimanira uno mushyitsi undatira nakanyakwe noneho rero arazinyoye inezerwa se ko mutagira impuhwe koko impuhwe nyabaki impuhwe ikiza umuntu utinyuka kuvuga amagambo aterekeranye imbere y'ababyeyi nimuwe ki ntasoni muna mwasama kino cyo ntasi urabona ko ntabisanganwa nk'amagambo kandi ko imvura inyagira ibyisanze niko ye ndakumva ko wari uzi kuzuwa iyo nshuti yawe izaza kugusura wabaye waraseye amasaka hariya tukamushigishira amarwa ntabasanze intango iteretse hariya isamira maze uwo mugogoro wundi ukavaho none ngo amabyeri 500 ntabwo yirenze
ariko ubwo ni musetsa koko dusetse iki umuntu utanywa byeri ubona ko yatinyuka kurya ibivuzo byanyu so umunyarwanda se no umunyarwanda none ariko ma data noneho aranyica simukira ntabi ziyo aguhanya ambona nyina wa musore wo kwa rusake biga muri kaminuza inyakinama namusabaga ngo anyingire se ankope byeri nawe yihakunkiranya kandi ntamukunda namba kubera ko ariba nkungagima fa mbese uko cyabaye niba se yakubonye guhiriburana n'abasore arabura kukugaragura umusenga nawe ndamwiziye niba yagasomye ntabura kukumvisha kagaro bisa nkubise ndabanumva kawona so wacu gurye ayiwe ibi bibyeri byose kandi nari nabizanye bifunguye bari banze kuntiza urufunguzo none dore bimwe byatangiye kubirira muri kino gikapu dore cyatose mbema mbese nawe uragenzize hano genyine yo afashe ikibindi agiye kwivomera amazi kandi mpari mbega amakosa mfite ariko se nari kubigira nte ko haruna yaje ma mbega mukundwa kwimene mutwe ku busa uramagura umukecuru kandi yaba yarakaye sinzi washyiriye icyungo oya mama agiye kuvoma amazi kandi mpari nagira ngo bari giye ujyayo akabigira aho ujya wanzonze garuka twimenere mwabiri ariko ubundi usibye nibyo biguhangayikishije iyo kanzira kubereye hakira mungu ni koko se di warashe wagira ngo ahe nayo igupimyeho rwose nyikugurira nanjye narayikunze cyane disiwe ndetse n'inkweto byazanye nazo ni nziza cyane ndetse ariko ko zigatuma nihuta nkagenda nkimbagira nk'inyambo sibyo byiza se ahubwo disite nta mwe ndi buko ntubizihiwe ariko haruna nawe oshi oya ngaho se hindi cyane ndebe gutyo maze ate urasa n'amazi yo kwitekeko usa n'izuba ryakibeye nka rya kurenga hejuru y'ikivu uri inyangira uri mu kibera rwose niho mundetse arashyira ubwo uzasanga amaze mugasangira mu munezero w'urukundo ruzira iherezo ariko ufite amagambo meza kuse hari aho mbeshye di abagabo b'i Kigali mugira amagambo asize umunyu niho mundetse ni kuteye rwose nta kintu ngiyeho nta n'icyo nkuyeho kada ntabwo mumeze nk'ibisore by'ino birangwa n'ibinyamusozi ariko se ubwo uzi icyo nkuzaniye oya aka gasura kazi oya aka kitwa Benedictine funyura ndebe aki ariko gutumene maze wumva kubaye ishenge umenye ko ngukunda kurusha abandi basore bamenye bose kararyoshye cyane koko wagira ngo karimo buki n'ukuri Benedictine ntako isa mu nzoga zose zikundwa oya nibyo rwose gutumira rero gutumira gushinyuta ongera yewe kararyoshye ongera yewe ariko soma ndasoma kararyoshye pe iki ni igihe ngo tugiranye imana ibishatse ariko akira nawe usomeho reka nakubwiye ko ntanywa inzoga zikaze humura ntusinda numva karyoshye ari agatobe kandi ibiryo biryoha n'ibisangiwe n'abakunzi sibyo se ndi rwose reka n'ubundi yangwa ntabwo ukwiye kwanga icyo umukunzi amuhaye akira rwose soma cyane cyane yakimuhananye umutima mwiza somaho rwose reka nsomeho ntabwo se numva ko karyoshye ngeze ko ntirega nsanzwe nkazi ngenda gasoma rwose nshira inyota ariko se disi maze ati ndakumva ko nagira ngo nkwisabire ikintu kimwe gusa aho urakinyemerera ndakemera nimbona ngifite hatarimo mananiza ndifuza ndashaka urashaka iki ariko wavuze kongera kugusoma atsindwa n'Imana kandi si byiza se ni byiza ariko ababyeyi banjye barabyanga cyane ntabahari usanga utubona ariko disi urashakira iki kukubagana wabyihoreye oya yiwe kave sinshaka yubisa yongo maze ati nakubonye
Ega ni yuko rako na kuvoni, kona kutei mboni. Turawana na washano. Nikoye. No na wakira na gana basore yuko kamari koko kashus. No na waguru mangu rasovana na basore njia biya na bjiyoni na nini? Enye. Aba bjiye tukahiri jago mwaka jaram. Amare machezi. Usali chabai. Ukomeje kuvuga siungu tema ngo nguhora wode ni umupanga wanje. Babe wambuye nyo. Nakwemera kumutwara. Nikoye udukureho induru. Ugize ukundi wandereye mu rugo uza guhindanganya umwana wanje. None ukomeje kwaguterika gasa wanje gowe. Ubwo rero wateze ingofero ngamasunzu yambira arenga. Ufata umuhalu uza kunyangira ikibondo wa nyangabiramawe. Bese nibi kindi biki ko ruva muvuga cyane. Nibi kindi biki. Reka wa mwana we, reka ibyo mbonyaha nagaho mamuno. Ubonye biki? Reka shiruze nanyara mu kiraro maze tubone n'icyo gisambo. Ariko musenze nukawe nindi. Ebana gice make ntabwo ndumujuru. Yemwe bahungu. Kwababyeyi dufusha duhagaritse. Zabyeri bambwiye ko maze yatekezefata umwe ntazo mwanyoye. Ziriho zirabirira muri kino gikapu kandi zizari kwa amafaranga. Wazimye se muze. Kanwe basi. Wa mukobwa we. Ndabizi ubwo ni nyoko wazigutumye. Dore kwimbabazi zose zamubamba ku gitinga Yesu. Cyakora murabaje mwifashe ndazo ndeje kwishura. Ye baba we. Ntibishoboka rwose. Burya ni haruna waje guteza induru mu rugo. Induru gize. Burya ni bantukaga. Rwose ntabwo narinzi karo rwose mumbabarire. Papa. Haruna ndamuzi ni inshuti yanjye. Ye uyu musore akora muri ministeri akaba namana ibitego mu mupira. Kabona niyo yabimana Yesu. Ndaburenganzira nabuka afite bwo kuza kundi urumwana umutima mugundira. Ihano kumukora kora kandi ataramukoye. Ariko se ubundi kibiye bakoreye ni iki? Kumwamenyereye guca ibikuba nkaho wari inkuba yakubise hano. Kumuri intera rugo gusa. Ziba. Ziba wanuma wenda kumara uyu mwangu rutase rwameze hejuru ugongo bwacurame. Wagacurama we. Ubwo se gakwigire nawe wandera amazenga we. Dore ko bakobwa bubu mugiye kuzananirana. Ndabona umutima wawe urabaye intombwa ntumva we. Ndabona agenzi we. Ariko hano ko ndeba huzuye amayoga yamukomeshera. Eh? Agahinda ndikitsa. Mwe ndetse nkaba mbona menekera ubusa. Yoherwa sha. Maze tukiye bayasabwe nimwatumira umuryango wose ngo uzusome kuri zinzoga. Yewe asabwa iki? Ko hasabwe musabwa soni na singiye musoni wa musonera. Eni maso bakanyugwa n'ibirori byabo. Niba musabwa soni yarasabwe sagasabanya imiryango, si ubumanzi bundi bamucaga kundusha. Ahubwo nuko mwubashye wamukunze ntimukangaranye nk'ibyo munkorera ubu. Wewe kwiri kuvuga menshi. Utongana n'umusaza wasinze urwagwa. Haruna nta kiba Kigali ya Mirambo. Maze umusaza na musaza bazakwirongwa ni bashaka bakuzirika kumwe kwa kinyezi imbutura zabo. Bagutemberane ngo hatagiye ndukuvugisha. Yewe. Ariko wa mugabo ufite imvugo yuzuye amagasura ntamba. Umenye ubira na bawe uteyengeke. Ariko ntibitangaje. Urabuse. Kandi wa muzehe. Komeje kunyiteraho nakwesura giwe. Nunda te urugo ruharo meze ugize ngo iki? Bakinira ngo wanyesa mu rugo rwanzu. Nakwesa. Reka ndebe ya cyumuryanze rugarika ingoko. Ndagutera maramu ya baba. Papa, ngo ushe mundi. Mundi. Garuka. Ndasa na yanga no mundi zo kugura. Ndagutikuri. Ndagutikuri pofe maze. Ndagutabushe. Wana banyije nda muzina nda kufya na. Cha. Ndagiye ndagari ko ningaruka ngamusanga mu rugo rwanzu. Ndamwice. Ndamwice mu wenda ni basaka bagi. Musenzi gusa. Erega haruna ibyo ntibikora akazi. Umusaza niko tumutunze. Asanzwe adakunda bamuvugiramo. Kandi buriya yanagasomye. Niyo mpamvu yarunguriwe nkore iyo karungu. Oya ni umusenzi. Musaza si. Niko se haru. Ndakumva. Kakazi nakwisabiye ubushize abaje mu bure kuri komine hakurya hariya barakambone. Kese uko igiye kumitana. Kandi nubwo mpinga bwose mfite ingorane zo kubona gasabone kuko isambu yacu itera neza. Saza akagushakira ndabona zikwishahariza atambutse ibigambo by'imishahari gusa. Nakubona kandi amafaranga 20 yo gutanga bitugukwa uzaze nkugeragereza. Nibyo nta kindi. Azayakura hese ubukene ko bwishe. Nubwo butamubuza kujya gushyushya intebe mu kabari. Ibyo ni ibyanyu rwose ibyo ntabwo bindeba. Ariko se haru. Kuko nta bucuti bukora Kigali ngo byose bisigaye bishingiye ku bucuruzi. Byose byabaye impango pe. Hewe. Reka negende nibo keneye akazi nzambone yazana. Nta kindi. Kuhagurutse se uratashye? Eh ndatashye. Uratashye? Ndatashye. Nguherekeze se? Oya, maze yatekera amerekeza. Maze yate. Ndatashye. Reka nze nguherekeze nkugeze ku modoka. None se nshuti ko atari giye akaba ari ababyeyi babiteye. Cyangwa ngire. Ariko rero agira nkugire inama nziza.
ubu tubikemuka kwitwa Kigali tukibana hari cyo byatwara. Wewe unese kutansubiza. Ubundi sera gutema dura abagikoko. Ariko se ariko ariko iki? None si imyenda yange ko nayo nazanye. Imyenda ntabwo ari yibura, nzakugurira indi. Hari kibazo. Enda yewe. Njira mu modoka. Haruna hava siga kudutwarira umwana. Kinga yewe. Haruna kinga. Hava siga haru. Haruna hava siga kudutwarira umwana. Maze garuka, garuka. Haruna hava siga kudutwarira umwana. Eh baba we. Haruna dutwarira umwana. Haruna Haruna kunda maza te kibura azamutunga batunganirwe. Aha, azamutunga batunganirwe koko? Kiriya kirara cyo kumwandika gusa mwana. Oya, oya buranda biruse. Azamutunga batunganirwe. Simbyizeye. Ahubwo shakira amafaranga nzamushyira azashakira akazi mu mugi Kigali. Bagushakira akazi mu mugi? Eh, ashakira akazi. Akazi mu mugi? Niko ye. Yabinyemereye. Ushobatse yahe mashora azaguhesha akazi mu mugi. Uzu guhe mwugure cyo guhinga. Kandi ko mu mugi badahinga batunzwe no guhaha. Mwana wanje, uraburebura umusore. Kandi utanga umusoro nubwo usora rinzi uguhaye bwose. Ibyo nibyo ntashaka rero. Aha. Kusora uko nganuko. Mwana wanze. Sisho umutima hamwe. Nzagusabira kandi ngukwerera umukobwa uzifuza wese. Gusa afa kuba kundi imirimo nganyoko. Kuko nza inyana n'inyandagazi zitanja mu mutwe. Ibyo mbwiye byose ntabwo mbyumva. Kuko bidahwise namba. Umva mwana wanze. Uti kuki? Icyambere. Urambuze kugira Kigali ngo nta mashuri nize. Kandi nziko benshi bahakire batazi no kwandika izina ryabo. Abacuruzi baho bakomeye. He? Wambwira kaminuza bizemo? Ndabanganye imana no mwana w'umunyarwanda mwana wanje. Icya kabiri. Uravuga ko ndi umusore. Ariko nkaba ntashobora kwibonera umusoro. Ibyo biteye isoni cyane. Kuko ndikunda no kubasorera. Ubaye iki? Mane ngo urashaka kunsabira umugeni ntabigusabye. Uko kunyubakira ugamije no gushaka kunyikiza. Maze ukazanterera mu nzu n'umwana w'abandi ntagira kivurira. Ngasigara ndi kivura uvundi ndwanira mwivu n'umugore bivunde twavumbitse muziko. Yambaye isuka rusatira. Nane se bwo wibwirika ko nzakomeza kukwishingira kandi neramaze kukubakira. Hazaba hasige aho kwigwanaho. Kuko nanze nigwanye ho ngabarera ngabakuza. Noneho rero ndekanye kwishakira ikizambeshaho. Ndabona ubuzima bwanje mu gihe kiri imbere buzaba buteye ubwoba. Maze nkishisha nk'umuntu urwaye umushwizi. Irubyiruko gwobo mwoka byara. Nimutanshakira isambu vuba. Se tuzabigira. Nzarongora inyifite. Nzabatoroka nigira Kigali gushaka akazi. Iyo shamu sinabonetse nyugura mwana wanze ndamafaranga nifiti. Ibizo uri yafite. Ibwira vision ta naho nguhisha. None ushaka kuza kubera ingarama Kigali? Nduzanyitakane narakugiriye inama za kibyeyo kagaramba. Amafaranga uri yafite ndabizi. Ugomba kumbonera misambu yo guhinga no korera mu kijyambere nkuko bahora babitubwira. Ariko nyafite he mwana wanje koko? Ibyo kumbwira ngo urashaka kunsabira utazabona aho uzantuza. Ntabwo nzabikwemerera na gato. Reka ndetse nkubwire amafaranga uzayakura. Hehe se, zayakura he? Ntinya nimwe muri izere byinira indagishye. Ah Zakariya wampanya nayigasho. Eh. Ngwiki ngwiki. Ejo nzajya ndi mu gitaramo uzare ko ntazakura amafaranga arenga 10,000. Oya, oya. Rishikuye. Ubwo urakonje nguranye yingwa ya musaga so niko. Ngo ngwa amafaranga yo kujya gutekereza Kigali, ngurashaka akazi. Kandi ntari busubu ufite. Oya. Ikureme cyo gitekereza kuko cyagukora. Yanye nayo umusengose. Umva mbese uko cyabaye. Shonde akireza kuza gukwerera nuko mujya kumbera umwana witonda kandi wubaha. Nta mwana yawe nkere, afite isambi ihagije ngo izantunge nabanje. Uzayihabwa nande se, ushaka kuzarindagira ukabwerabwira koko? Nta ninde urushaka guhora ntera mu rugo rwawe ngo usa amafaranga ngo nikenure. Kare fite amaboko n'ubwenge. Wizehe. Muri iyi minsi nzajya kwashakisha ingufu i Kigali. Nibishaka nzabizire. Nanone ntaho narindi. Sinshaka guhora n'amakuru nk'uruhinja ruri mu byahi kandi. Mwe mwababyeyi mwe mwogahekamo. Eh. Yemwe abana bubu mwababyeyi. Emwe yemwe. Tuzaragire dute koko abana bubiki ubwo ndabana na ukumbira kuza kurubunga kandi ndanitse ubunza kwa gitutu dore ko baro zatakarabye yemwe gende shaka gukura mfite amaboko umundi yabateba kabakuraho ubwo giye gukurikira mushiki wawe imazi yateke maze mugende baba marire kutuma mwabi cucumwe gice umuco nyarwanda yemwe mwoka byaramo ese gushaka kazu nuko icumuco nibindi biteye agahinda
muramenye harya nongere nkubaze murananiye ngo ntuze mu mafaranga ngo nzashira hano nazashakira kazi Kigali niba nayo kwiza gupfusa ubusa ndayo uteze wa mutesiwe nayo ngo ndatete ko nganuko uracyo no gutetana no huraho kari nigiye cyaragushiranye wagicucu ko kuvuga ibyo papa ko kuvuga ibyo koko ndabivuze ibyo byo kimeneke ndabivuze n'utumvise ko kugomba kushakira ayo mafaranga ngusaba n'umwuka byara ndabikura bizikura sinabandi babiye kimwe nanje nibishaka biziko ure wa gikenyawe nubone nagushijishano igihe ngo byarukavukana menyo ariko enda yo nimureke ibyo muri modori igihe mu mwatonganiye enda nimunyiturira iki kibindi cy'amazi kinshengo tebuka rupaca dore nashengutse shose ryanagiye kare rwose se nyakasanwe senda gushenguka intya mbese wa mwasama ngo nimazi yateke ari hehe ari ngo ajye gucana muziko duteke ko ndebe umunsi uciyikiwe ego ko uracyavuga amazi yateke nizeye ko wa mugabo w'i Kigali yatashye kandi yatashye yemwe nageze abakwe benshi ariko uriya wazandira abana ndakubwiza ukuri erega amazi yateke haruna mutwaye i Kigali ukize ngo iki haruna yamutwaye mundebere rero yamuteye igipande cyo mubateka mutwe bahuda byo nibikise kandi amurubyiruka rw'urwa kora ibibi yamujyanye rero kora ibibi rwa wabyaye yarabyaye abyaye twapfusha duhagaritse mama twapfusha bagiye rero burya koko ndi byaramwere na muhima mazi yatekya mbere ikirumbo pe kandi yari kirizaboro ankojeje isoni mu babyeyi bibyariye neza yo kanyuka aragapfa atyo simvumye ariko ukije ibirori yo kabura uzatuvuma nugera huruhe yewe ndumva inyana zabira mu cyaro zishaka kurisha ariko senda ntaho ndazerekeza baho ko zimaze kuhagira ibuga reka nongere njyane mu kabande ubwo sugiye gusubira mu nka kandi utishisa rinyabo gusa ntabwo mva ko uzabira nakira ngo njye gucanya mu yo munsi y'itongo hariya tuyitegeragira ariko yo kugendura ibyo byihorera n'amazi atake ntihagiye ariye ahubwo mwirirwe ese kubyutse mu gicuku uko gisanzwe ugira ku kazi oya zindi gihe ukakiru ngo ndebe ko nabinyinga bamuha modoka komanda yarantegetse kujyana ku ngufu ahitereta kandi ari yangera ngo ni yawe kandi bavuze ko ari ya minisitiri uri mu butumwa mu mahanga umva mbese izo nkuru zivanye he hanyuma se ntibavuze ko wayikuye mu igaraje ejo aho kuyijyana ukayizana iwacu reka ibyo ni by'abajandarume bahimbye bagira ngo banshe amafaranga 20 urabazi uwo abantu bibahaye kumba za fedo rute z'imodoka niko maze ati woyobe ko ibipapuro byavuyeho kera byagenye na Repubulika ya mbere reka yewe bera bibizuya ntibiba amaraso uwo murayiwe ugize imana wabona bayigushubije barabuzwa n'iki kwinsubiza yewe burya naraye nigiriye ubwoba kuko nabonaga ibintu byakomeye no kugufunga nabonaga bashobora kubikora ibyo byiye kwa leta tubimenyereye ahubwo ndagiye wiriwe yewe wirirwe nawe ariko rero mbere yuko ngende hari icyo nshaka kukubwira ntugira aho utarabukira abasirikare cyangwa abasire batakuntwara banjyana yese babuze n'icyo kujyana none se hari ibyangombwa byo kuba mu mugine nagushakira ibyo koko none se aho njye kandi ntihagire umusore ukuvugisha umwiyame Bise noneho Haruna yaradakinze ko ndebe urugi rwegetseho buretse kwinjira bise ubundi ninde ugumye ho mu ruganiriro turahuze iyo ndaye nanone andarije umugabo n'indi mbuza kwinjira mu cyumba cyanjye
oya kingura nkume n'umutwa muteka mutwewe dore ko wigenje noneho ndaje ngusandaza kingura se kingura bitarabanabi kingura yo yari numusazi we umusazi niwe washinzi we mama yamzari iki we rekuru urwo rugivuba none haho mvugira yewe yaranyishe rushinga biguwe we ni gamba barirunde kuroka byara we rushinga bigune wakoza gihano washinzi we nimwebwe mugora mubuza amahoro haruna mu mumarama amafaranga yabahunga maze je na mwaka y'amata y'umwana twabyaranya kayabura mugenzi wange rwose umbabariye ndarengana ndi umushyitsi wacu sino nubwa mbere ndara hano ndarengana ibyo ntiwabirata ngo ntibavuke kino nange wacu ni kamembe ariko sinabuze kubyarana na haruna uwo mwana w'umukobwa nubwa muriye bwose akaba atamwitaho kandi ataratindiganyije kuntera indi uwo mutindi yewe yarayanzanye nimugoroba nk'uyu wacu kumubuga vuga ko araye umwibambaje ho washinze we so kumwibambazaho twarakundanye kandi rwose sinarinzi ko mufitanye umwana ariko abavyeyi bubu bararumbije rwose kubona umukobwa mwiza w'igishongore koko nawe arishorengwaje kwishora mu munyotwe wa Kigali haruna siwe yakunze di ahubwo yagukunzemo iyo nzobe yawe yaka Haruna yakuye inkingi z'umutima nayo maso yawuterekera abasore wayasukamo n'urusenda yashituwe nayo mabere yawe y'imitemeri n'icyo kimera kandi byo byose ntibizahoraho niba se yarankunze kubera ko nteye amabengeza akaba yarayagize ishyushya kanterura ubona zanterera na koko urakina no mwana wo mu giswahili ubwo nokukurungurukira ubusa maze yamara kuguhaga akakwirukana ngo arungure abandi bagusumbye uburanga na ugatangira kwangara utazi yo jyane yuva ereganya busa ndakubwira ibyo nzi kuko nabibunye ubwo ndabizi no kugira ngo ntere ubwoba bugutera se ngo ngukureho ikimasikini yaba yatyo wamurwaniye none se disiko naraye ndongowe insubiri wacu ntiwazanyita ikirumbo warumbye kera munsi wagoroka iwanyu ngo je Kigali umukobwa yaryohewe n'umugitu dore ko nyarugenge yinjirwa ariko ngo idasohoka Wino bindaye indaira amazenga bagabo bakurindagize ijoro namanywa nibicambgaho bakwereke indege uzasazire mu ngorora muco dorere ko ndeba sinyambarira inkweto washimvira ku nkweto mvira ku nkweto rero ndazambaye ndabizi wasiguruwe n'umugabo wanje ndazitwaye nitwa mwene sultane uje kundega hushaka so kwambara kreye urumugenga ngo giye ukarabane ko mpare mure kamba mbiri oya mani inkweto zanje mani inkweto zanje ino ncege Nukomeza kunkurikira singutera ino cupa ry'indabo. Cyangwa ngo gusekira usenda mu maso. Ugira ngo sultani yabyayimwe. Yo. Arirutse inkweto zangera zitwaye. Ukuntu zari nziza. Ziberanye n'iyi kanzu yanjye. Bega Kigali. Aha. Naho guhora. Yemwe kwa Haruna. Eh. Uno somo gore Haruna yarayazanye. Neizoba mbanduka sebicece. Yayayaya. Ega Haruna ntawo hari yagiye ku kazi. Eh. Ahubwo n'umugore witwa ha unsanze hana ransagarira none ntwariye n'inkweto kandi arizo nari mfite gusa. Ubwo nta kindi akujije no kwamutwaye umugabo. Yakora agenda rengana. None se bada. Ntabwo uziko agakunza abirika bateranya. Genera ingeze hani nka zihumuje. Nzanwe na Haruna nk'uyu wacu kumubuga. Ubundi rwose ntabwo nduwino. Yeah, yakozanya ati. Ushebuje akiri mu butumwa mu mahanga kandi nkamaze ko adaheruka iyo kukibuye yarayanzanye mu modoka ye cyakora yaje kugira ibyago yarayahuye n'uruva gusenya sa n'uwataye umutwe none azindutse ajya kwinginga abajandarume ngo bayimusubize niba bayimusubiza simbizi niba bagusha neza simbizi ahubwo natareba neza arafungwa mu nyamafuti ahubwo aruzi ko iyo modoka yirata nagenda bifatira atariye niyandise Yede itangaza ni ya ministry abataje ubwo se niba ari uko bimeze arabyifata matewe mwari mwiza rero ntashiti rwose iyo nshuti yawe ni shitani mbi barayitembagaza so kubeshya yeye maze igiye kugwiza umurongo wabashavuye mu bushomeri oya Haruna kina umupira neza mu ikipe y'igihugu ntibatinyuka kumwirukana ekada niyo yabakina mu ikipe y'inkuba Ntabwo batinya kumuhana bihanukiriye. Yehu rwego rutamukwiye yica amategeko. Ariko se tuvuze ibintu tugasubira ibindi. Ndabona utishimye kandi ndeba isura yawe ngasanga urimo horakeye. Ahari wenda ni umunaniro mfite kuko ntarayinsinzirira ijoro.
ibyo koko mbese ari kubundi bitwa ndego twakomeye kuvugana ntitwibwirane yewe yewe nitwa mazi ya techo data nayo data yanyise ngonde mazi ya techo data mazi ya teke kwa kuri mwiza nka mazi yo kwiteke mbadoga sebi church saya kwise yitegereje pe niko se di imyaka yawe yaba ari nkingahe ko nde bitotoriko ni 20 ukuye hibiri ngo 20 ukuye hibiri uzi kwirekera hibiri twari kubatungana ariko no bonde turangana da ahubwo akora muri zintoki ushobora kombera umunyamabanga rwose ariko se ko wambajije uko nitwa uwe ntumbwira izina ryawe nijye sebicari wa sebicacha cyuma kinyundo uri umucuzi rero pesa ni nkibyo shonga uruganda rwatumye somba bacuruzi benshi maze n'amahirwa akasekera imana n'amafaranga bikambonekera mushobora kumbonera akazi se bantu bakuru ko rwose mwaba munganiye mama mukampaye mu ruganda rwanjye nkoresha abagabo gusa kuki kuko ariwe mbona bafite imbaraga kandi ntibapfe gusiba nta mpamvu sinajya nsiba nasanze gukoresha abagore bigira ibibazo by'umwihariko byakubitiraho nibyo mu ngo zabo rero hakabaho kugoragoza byarimba bagasezererwa none se ko tutiremye kandi namwe abagabo mukaba mudukeneye kugira ngo muteze imbere ingo zanyu mubona tudakwiriye kubaho mvuze se ko mutabaho aho umugabo yazamenya ko akanyamuneza kabaho atarabonye maso y'inyana yicaye iruhande rwe wa mugore we ndumva ufite umunyu mu magambo yawe kandi ayo maso ukomeza kunterekera byatinda namererwa nabi nkavugaguzwa kandi ndi umugabo utavuguruzwa reka nkureke ngende wa munyana we wa Haruna naho kubyerekeye akazi wifuza ibyo biroroshye cyane rwose ndakabonye rero niko kabonetse gusa uretse nyine kubona ihuta abangiye kugenzura ko abakozi bakora akazi kabo neza ndagira kandi nkumitire no muri banki mbikuza amafaranga yo kubahemba hanyuma rero nyuma ya saa sita ndaza kugutwara tujyane gusura inzu yangire kuri muhazi maze twiganire mu ituze seko nziza umbwire n'akazi wifuza kandi wumva washobora gukora si byo se nibyo rwose cyakora nyine ntaguhishe mbe mbikubwiye hakiri kare ndabona uzambera umunyamabanga w'umwihariko ariwe mu gifaransa bita la secrétaire particulière sije se kusetse ni sawa ntugire kandi ubwoba bwa Haruna nubwo afuha cyane kenshi ari mu mafuti ntacyo yagukoraho mpari kuko akambije impanga rimwe namudanangirisha akazi cyangwa n'umudari mu munyururu mbese ubundi ko yibeshyaga cyane ubwo yibwiraga ko umukobwa mwiza usa aricyo koko azamutunga bigashoboka ko benshi baba bashaka kwikoraho ariko se kimazi yateke uwo murasebuce simba gito nk'abandi babeshya ngende kuri bicera batindi bagaceceka bagacemerwa reka nyaruke ningaruka sanjye uhagaze angaha ku muryango niho nza guhagarika imodoka maze Haruna akomeje kukubeshya yigira ishyano ryose atazi ko bazamusubiza no mu mwanya we abone ko yaruhiye ubusa nka wa muhini ngo waruhiye wirirwe jori ngaho ndaje mu kanya urumva nibyo koko babivuze ukuri Nyarugenge n'amahanga amahano yayo ntagira uko angana nakundaga Haruna ngira ngo imodoka niye nk'uko yabyiratanaga naho niye minisitiri mbega abakobwa ko dushikika kwinshi yambeshyaga ko ari umusore w'isugi naho ntazi ko ari kabuhariwe mu kureshya abagore abyaraho abana bo kwandarika yarangiza akajugunya ba nyina yewe kubera uburyarya n'ubusuko buvanze mu buswayiri Haruna ndumva mwanzi inshuro ijana uwo mucanshuro wigagaza akigira umugaga kandi ari hasi nk'umusenyi ahubwo ubu ndumva nikundiye uriya sebikeri n'ubwo afite ibicece bwose n'igisaza gisa neza ndetse yabanguka ngo twigire kuri muhaza hari wenda yanamfungurira nduva mu gifu habaza amandazi n'icyayi narariye byayoyotse ese ko mbona Haruna aje yakonje n'inkoko yanyagiwe mazi yateke reka ntegereze amanga mbura mbwira niko mazi yateke akomeze yibeshye mazi yateke itaruye niki niko cyaje kwiga abahisi n'abagenzi kandi ziko nta byangombwa ufite ntunkanga ushaka kumfungira mu nzu nk'aho ndi imfungwa yawe nkubwiye ko uterebye neza
abajede bakujyana insinda maze ngo bushongere rwashira niko ngusabye gusubira mu cyumba barayimo vuba none hangaha ukemera ugatinya nk'abandi bageni utangiye kwereka abahise n'abagenzi rero simbishaka umbabarire cyane sindi umugeni wawe rwose injira mu nzu mbisa urebe ngo nuko wanteruye kumayeri nkarara hani wawe ngo wibeshye nkaho ari nyana wahaye data maze teki utekereje neza kunjira mu nzu kuko ntashaka mpane mu rugo rwanjye mu rugo rwawe ubuntu zikunda cyane rwose nta rwose nkundi rujye mu cyumba konse n'abaserere batagusanga hano siko bagusiga mvune bagira ngo urindaya ubwo ndumva wowe uti nyuma yahuye niko ye ubundi nyohereza mu cyumba cyawe uhora ucyuriramo ibyomanzi wa munyacyaha we aho ntiwibwira ko ari mu Rwanda rugarukiye abo wikanga batahagera banshaka ariko nimaze yateke nsanga nzira cyangwa ushora muri ubwo buvumo bwawe butavugirwamo na radio ngo bumvure iki uretse kurebana n'igitanda kitagira igodora nzima kubwire jyewe mwene rushinga bigwi nushaka kunyica sinakwishinga ubushukanyi bwawe ngo nzamare kabiri nkiriho niba ukeneye bakwicarira mu cyumba genda ucyure bahawa waharaye waharuka ukamenesha bahawa zi kandi ubaje naho mazi yatecyu umureke akomeze yirebere sinema y'ubuntu mu muhanda waharuwe na leta mazi birantangaje kumva uburyo kandi uzaho nagukuye ye baba we niko ye wankuye hehe hatari iwacu wa gisambo mu cyaro mbese nyine ikibazo cy'imodoka ya minisitiri wari waragize iyawe cyatunganye ibyo byivanze mute bikurebaho iki aho ntiwibwiye ko kunyukana bintu y'ubwoba aho mbuzi impamya bushobozi yo gutwara imodoka z'inzego zose nibayitware nzagura indi nibanshyira mu buko nzakoresha uzagura indi nzayigura nyine niko ye inkuru ibaye impamo bamaze kukwirukana ku kazi iyo banyirukanye se bivuga neza naho ibyo kunyura ruhinga inyuma ndumva bidahwitse wa mugore nakubwiye kuva kare ko utagomba kwivanga mu bitakureba ntugomba kuvuga ibyo utazi kandi utatumiwemo niba banyirukanye sinzajya gusaba sakazi urumva uramenye ntuntuke nawe ntuntuke cyangwa ngo ucishe data mu ijwi urwa mututse siruto itonde kuva ubu sinongera kukwinyinjya gusubira mu cyumba jyayo ndagutegetse urantegetse ndekura ndekura ntahunjyana ubwo nta soni ufite vayo uzi kunzara n'inyota binyiciye vayo se ntari ndazi n'icyari nenguhaye wamubeshyiwe yamayoga ya kizungu wandatiraga ngo apanze mu nzu iwawe ari hehe yo kagiyo nashyize nyogokuru vayo jya mu nzu za nkoko n'ibitoki wazaga undatira biri hehe ko n'amahoteli waririmbaga nta nimwe watimitse kwinjiramo injira ha mu nzu haho ninjiye iyo nzu urata uzi kubeshya abasirikare gusa ko ndi mushiki wawe bakumwaza bavuga ko tudasa ukwiye kwicisha imigani ngo indi byaramweru na muhima naramaze ariko kuko n'uwawe indaya ubona yabona imbaraga zo kwirirwa yifungiye muri kiriya cyumba cyawe nta kiri mu nda iwacu mu cyaro nubwo batanga ibyo byayi byanyu bwose ntituragezeho kwirirwa twimenera isazi mu jisho haruna rero menya ko tubyaranyabo koko uretse no kwinjira mu cyumba cyawe n'inzu cumbitsemo ninongera kwigera mu nyivune ubwo ushinze kuko amagambo y'abantu bo mwibereshe koko agarutse mu nzu kuko ukambwira ikikubabaje uburagiye rero ndagiye nyine ndagiye rwose sinshoboye kwishinga umunyakinyoma w'i Kigali unshuka nkaho ndi igikinisho cye mazi yate menya kubu numva ngusuzuguye cyane nkaba ngiye kwishakira akazi unsuzugura icyo wamugenga we uragashakira utazi nari nakwirikiye ngira ngo tuzasangire umunezero none nsanze uri intera agahinda ibyawe byakurangiriyeho kuva aho bakwirukaniye intera agahinda ni wowe baranyirukanye se nakubwiye ko atari amako banciye naragukunze kandi nzagutunga niba utanshaka subira iwanyu wasubira iwacu iririri ariko ubundi wa wundi we ko agiye kuntindirara kandi numva nta nima mfite zo guhagarara n'abahangayitse kubera amakosa yawe atari washutse wa shitani mbi we yihishe mu mubiri wa marayika ni njye wabaye shitani hari ubu ayo ntaza kwiga amayeri yose ngo nkwifatire nariko zapfa nkubonye ishime noneho uramfite yewe ndabona se bicara ntegereje n'imodoka urabe mazi hateke ndagiye hasigaye tuzahurira ku mana koko uragiye bayi haruna bayi mazi yate ndagiye bayi yo se bicara mu kirembanya mujyanye muri ya benzi y'umutonero gatono rw'ibirenge yewe abagire nk'ibarya ibihiye koko ariko nsubira mu kenya bamyanya bate ko nasize imazi yateke aryamye ahantu hagomba kuba habereye ibitangaza ntahari ndetse naho hagomba kuba yahageze yewe urugiye kera ruhinyize ntwari koko barashyize banyirukanye muri leta
banyirukanye mu kazi koko banshi 20 nacungeragaho banyandurije na dossier bayimbwa pe ndasebye mpindutse umusenzi kandi ari umusirimu muzima nta mukobwa cyangwa umugore wihogoza nasigaye ku muhanda namuhaye umwanya ahangu mwe uriya muturage kazi maze yateke nibwiraga ko hariwe nzamutunga kantunganira none kumuzana Kigali byabaye nko kumutungira gatoki abaherwe barimo sebikire wasebiceke wize cyuma cy'inyundo ne gitangaza kuko ariko uriya mukenya wiwe wabaye mucutse mumpe aho umucunguzi wabonaga ruka ntazamucura inkumba kayacekwa uriya musore simeze nka rupaca musaza we usubira nasaje amukurikiye ngo aca gate aje kunda ataye ibitoki biba atazi ko nta mikoro mfite namushiki wa kamaze kunshinganira rusi ampindura ubusa uzi ko ngize imana ngahita nkugira bitanduhije haru komera sharu pacha we mukomere mukomere muraho aho tagise nkuye imbere cyo bategera mu modoka ningejeje ahanga nuko ndangaguzwa hepfo no haruguru ngira ngo nambuke muhanda ngize amahirwe nkubona uhagaze imbere y'izusa nawo waruntegereje karibe mu nzu rero mbese wari wambonye ntibaguze imodoka ngo zitangonga kiwacu harya kumubuga nta murongo w'amavatiri ubayo nkubonye hani nyamirambo ikiramyo ntiwiwe Chamiyo ntiyo maze banze ushire igihunga. Uriko kunza kwiza diro kabanyacyaro musa nabari isande. Mumbabarire abantu bakuru sinongera gusakuza. Mbese mwari mugeze ino ryari ko nabonye munyaruka nk'umurabyo umuvi wacu. Mbere ku gicyumba zariko nagira ngo banze ngwiye nibaye amafaranga 20 kugushakishiriza kazi wayazanye. Ibyo nta kibazo. Amafaranga nayabonye nayazanye rwose. Ibyo rero. Ariko rero nyakwi mumenye ya rubamba. Kuko datarushinga bwo yari yankuye inzira ku murima yayanyimye. Rahira. Ni mpamo. Ariko nabonye akomeje kunangira najye nibwo nigira inama yo kujya ku ngufu sigahose ku ngufu ute burya mukimara kugenda namugira inama ngo agurishe inyana ebyiri yaratunze ampa amafaranga kuyemo ureraho kwakira neza icyo gitekerezo cyanjye ihakunya nkaho ari cyaho mukoreye najye mbonye aguha agacumuro umwegetse umukecuru wanjye nabagiye kuryama inyana ebyiri nari niriwe ndagiye nzihata inkoni Mazeje shora mu batunzi bazijyana ibushe. Aho batunzi bampaye 2022. Nibwo nihereje umuhanda wa Kigali ndara hafi rutare Rwanda. Bukeye mu gitondo. Mfatika mingeza hano Kigali. Ibyo bimwe 20 bifite hano. Ndabifite. Zana shame. Bimereze n'ubundi. Abanya Kigali babigushikuza. Reba neza, reba neza kare. Bani byo nakibaza. Wabirana batabigushikuje. Maze rwose ushakira akazi mbone nakiri isuka yahoraga inyo nk'amaraso. Maze ngacyura amara masa. Naye nusigaranye aho ngahuse. Mfite nandi na dore 2300. 2300. Narabitsigira ngo nzagurema ingurube zo korora ariko kuva musezeranije kuzambonera akazi igihe waganiraga na mushiki wanjye maze ati nikwiyemo icyo gitekerezo cyo korora nyazigamira kuzaguramo agapantaro n'agashati nzajya ntemberana mu mujyi uyu mugabo sha neguhese nawe uyambikire oya uyagumanye atazayanyiba harya ngo ni ibihumbi 2300 2300 ntureba kare note ebyiri z'igihumbi n'eshatu z'ijana ndetse kimwe yacitse nkongera nkayifatanya nkoresheje kagapapuro kamatira ndashya buryoza ubwenge n'ibyo yagumanye rwose tirwanyeho mu buzima bazataramana nandi haru yegashaka buryo kuko n'ubundi umugabo ntuzi kwirwanaho uwo se bageze kuri ya modoka utwaramo abategetsi ku mibyizi maze ukayitemberamo n'abakobwa ku cyumweru utabanje gutekereza ikizaguteza imbere mu mibereho yawe yegashaka n'ubundi ngo ribaru bariraye kuri isi ntabwo tugomba gusinzira gusa ngo byose bizikora ugasura bizi Mese kukura kugapata ku muryango ntigakinga neza. Ariko abaturage muzi gukana no kubaza ubusa. Niba nkwipata ry'inzu yange ibyo bikureba hwiki. Icyo uje gushaka mu gisakazi? Nakazi gusa gose nta kindi. Uko rero. Ibintu byivanze mute. Ko abaturage muri barwivanga. Erega ntibagirwa ko ndumukanuzi ubyihanganire rwose. Rupacha rero. Ngiye kuri umwana ntumabyiri. Urumva? Ndabyumva. Ndashaka ko tujyana ku mutware wanyemera ako kazi. Nubwo utigeze umbwira ko washobora. Ndabyumva. Ndetse ngo azakwigisha ni no gutwara imodoka simbizi. No gutwara imodoka. Ngaho dore wowe uciye hariya muri kira cyumba. Yeah. To konse cyangwa abajede batakubona bakakujyana. Panzi zikise kandi.
bakuzize ibyangombwa waburamo na kimwe bakakujyana mu munyuru. Ampa. He. Niko bimbeze. Muri iki jimbwiye uri bandi? Ngo ndi bandi. Ntibishoboka. Yego narengurishije nka za data nzishimuse. Ubaranshakira hasi kubura hejuru muri komine. Ariko iyo nkuru ntabwo iragira ni hano Kigali. Kandi siniyumvisha n'icyatuma data ashaka kumfungisha. Kuko mbona nta nyungu yakuramo abapolisi bankubisiza akabwana bagaterera muri gereza aho azajya ngemurira. Akwiye kumenya ko byayishya na ryonsa. Kandi ko n'igihe yatekerezaga kumbyara yagombaga gutekanya haza kuri sambu nzahinga ishimishije cyangwa amafaranga ahagije yo kunshakiriza amashuri. None byose byaramunaniye. Niyemerere rakateye. Ngo n'ubundi urwishigishara rusoma. Ariko mushiki wanjye we ko ntawe ndebe hanura kandi yarazanywe na Haruna. Cyabasema mu byamugendekeye bite? Rwose maze yatekeye Haruna yamushyize. Ndumva ngize ubwoba. Niko, ama bani yuwa tenyeke koko. Asika chenguza umu nagiye. Kwa matuwaru tuko kumangwa ihangu. Ananga. E. Mnyechiri mnzariku. Ndume chenu chinjaga mbira mchumba. Asho wala kubari mokoko. Do, gichiri hao chichai. Chatura mi. E. Nibaha inuwa rufite yishiri hasi. Umanika marasha. Umanika, dufiti bunda. Wamuga waruko zesu. Manika mamoko. Jira kuru. Habgaru usiza hanuna. Ha. Uhagarari. Witonde guma hamwe. Bikenze bitese kandi. Reba neza haru, reba neza. Aho ugomba kuba ibintu byagoje rwose. Akabereza bene wabo bamabandi dore. Dene dishera kinguye. Ngosha vuga. Buse narombishize hehe. Vuga abantu mwafatanyije gusahura inzu. Rwose ntabo. Wa mugabo sose zangana none ha. Ntabwo ndi gisambo rwose. Ariko umura muri iki gura gusa. Ariko umura muri iki. Kwanze. Namafaranga yamafaranga ubiraga kunjya gusengera mu dene narayajyanye. Amafaranga ya. Urayajyanye. Rwose arambije yarangara. Yarangara. Yari 2300. Amafaranga rwose murambeshya. Turabona mu fuka wangawo. Tahira. Rwose murambeshya. Musaki, zari zimeze zitizo note gutumwa. Rwose arambije. Mbeshi iki? Zari biri z'igihumbi. Nizinde byiri z'ijana z'imyakira n'indi mwe yacitse nafatanyije papier ko. Arambeshya ntanda twahose. Arambeshya ntanda twahose. Reba no muri uwo mufuka witako. Hari ya gasinzwe. Rwose amafaranga nayaje. Cyabitse na kuri cyoka. Rwose amafaranga nayanjye. Ngwiki? Do niyo ndakubwiraga. Tere nayanjye ngari. Rwose amafaranga nayanjye. Murambeshya n'amafaranga nyu. Nibye. N'amafaranga bari bitarabanesha. Zana nayanjye. Rwose murambeshya. Andi waje ze. Haru, reba. Reba hariya muri kananga madeni ndabo ntabyinjye. Aya mudamu nabyo. Ahandi yagiye se. Singaya. Reba. Urabeshya amafaranga nayanjye. Tujye muri garden nta kindi. Ce. Tumushyize abajandaro maze turebe cyo cyongera kuvuka. Witwa cya. E cyaro pacha dore cyari. Kirabisa. Niryo zina ryawe koko ra? Eh? Rupacha. Ina sezina ni igitangaza. Niko nitwa rwose ko. Rupacha niryo zina banyitse nkivuka. Mva warajye kirari hamyara. Buretse harum. Buretse. Yageze navuga ko ari umushitsi wa mutero twatsi. Rero ibyo ngibyo simbyemeye. Narinje mugenderero. Yego. Birashoboka kukuyo kuko yaba yakwibye. Eh? Yafata mu gihanga. Ariko nawe arahamya neza ubwo kwaguhaye amafaranga. Naye muhaye. Ayo mafaranga urahakana harum. Hakya mungu ntamafaranga mpaye. Rwose namuhaye amafaranga. Nuko menye ntawo tuziranye. Ntabwo uri muramu wanye rwose. Ariko sanze yatekeye. Yaraye hano. Eh? Maze yatekeye ntabwo yaraye hano. Ariko nzi harundi muntu uzi uba hano muri urugo rwanje. Rwose. Kitikira kintu gusa kiza kubeshya gusa. Oya haruna witwa umuntu uvugisha ukuri. Ko ntabwo dushobora gupfa kumana umuntu kuri buri gato. Rwose uya muramu wanje ati ngira umugore. Rwose maze yatekeye ntabwo yaraye. Ngira umugore kwanze hari umugore uzi ngira jewe. Kandi hawa wigeze gukwamira hani wanje urumva nta nubwo duhirukanye uziko nta nabasaza bagira uriya avuga ko ari mama wanje gute hanyuma we rupacu uravuga iki rwose mfite mushe cyangwa yitwa amazi yatekeraye hano rupacu ngo nibandi
niba nta kindi n'ikimenyimenyi rwose ndarengana ntabwo ndibandi ese wewe ko mbono twitegura ntabwo tujyana ariko ugabo nako nasiga inzu yangira ngaye ngo ngiye hehe ndamujyana se ninge yibye eh ariko nawe urumutegetsi turya rwose nta ibyo yakoze byose wabibonye ntabyo naguhishe ntusura reka kujyana uyu muteka mutwe ngo bigende bite nuko umunyara rwose nibashaka kandi kumenya nibindi bazaperereze barabyize ari kindi se ariko cyari ubwo nubwo bagusa ubwo bakise niko ahubwo barwose mfite ngo arakubitanye n'abashanda rume barakuzengereza none ntushaka kongera kubiyereka kandi wewe wahohotewe ibyo bizu tese shaho byose tuba tubizuretse ko twicecekera niko ibari kwirukana ntiyasimwe mu gitondo na Sejera arabisabwe na komanda Nete ko nanze kubikubaza ubundi kugira ngo muri iki gihe hari inkuru yoberana Mbira niba udashaka kujyana igisambo cyangwa ugiye kwiburanira cyakira abasore bamperekeza naho wowe niba ushaka gusigara ibyo nakaje urumva ko ntawe sinshobora gutawa urugo rudakinze gutya ibyo nakubwiye no ushakira bamperekeza ntabwo umujyana we genyine urataka za cassette urataka amafaranga n'umuzi ntawe ushakira abantu rubamwe yego se n'ibintu no bizigaba bitware bise byo kuvanga ukirwa ngo kazi harubwo wabinteye yewe ntabwo nyobe akazi mfite namwe kwanyeza yakoresha kandi nzitunga ta kugira gisenzi niba kijyane mushiki wacyo ntiyanyandagaje izuba riva akikunda se bicira umutwaye abantu bakabumvanira hamwe mabanga y'imitima yabo aya mafaranga mpawe na rupaca ngoma kwajyana mu rusimbi ntwazanyungukira vuba ariko atwa apfa vutse igishaka kizabe Yego, injira. Baza ni gisambo twafatiye mu cyuho kibi uwitwa Harunda. Konse ubwo se ntabwo ndi gisambo. Ceceka sha. Utabi gisambo se nitwagusanze mu nzu sha. Waruciye mari yawe? Niko, urahakana ko rurya rujya tari wowe warwishe. Ngaho sha usubiza. Iyo nzu arimo ni yandi. Ni kwa Harunda. Wageze yuti. Narinje mugendere nkuko twari twabisezeranye. Ugende uyu munsi ajya kumwicira inzu. Kose ndarenga nipata ni Haruna waryicirwe bwe n'inyundo. Maze sha ibyo kubeshya byikuremo urumva? Kuva wamenye ubwenge rwose wabonye umuntu wisenyira? Rwose simbeshya niko byagenze. Ahubwo nanjye nabimubajije arambwira ngo ibyo ntibindeba. Konse. Gira Haruna yinjire. Cyakora Haruna ntabwo twabashije kuzana. Ngwiki? Yanze gusiga inzu yonyine kugira ngo adasanga n'udusigaye badusahuye. Ntibishoka. Ubwo yabuzunda asiga koko. Ayayayay ntibibaho ngaho uri umbwira ubwo si kwemeza ko uyu uko uyu mwana yibye n'iki uyu muntu nuko twamufatanye igihanga igihanga ki mu byukuri hari none yavuze ko yamwibye amafaranga 2300 inoti inoti uko yazivuze dusanga koko arizo tukandi ubwo twari tumusanza aho urumba mu byumba urugiya rwishye kuko twari kubuzwa n'iki kwemezwa ko kwemera ko ari igisambo niko sha ayo mafaranga yakana cyangwa amafaranga ndeme muperereje mwasanga iwacu mu gacyamo aho komine yari yaratiye urubyiruko narahinze imboga bahahaye projet hiti hagura nizo mboga amafaranga bayatanze ku mugaragaro nahafashe 3500 komeza mutware nurebe ishati bashwanyagurizaho nayiguza amafaranga 500 kugira ngo mbone icyo nzanambaye ubwo mfata inzira n'amaguru mbere yo kugera ku rutare Rwanda baho naraye nafashe uducupa tubiri n'ipora y'imvange mu kabari bambera abagome bangana ukuncumbikira ubwo narakomeje ndakururuka ndarana namye ku rutare Rwanda bwakena nuze ntagishobora gutambuka ngize imana mboneka myijyanye ka w'ikigari igira utugira imana bakigingi ndemera ngenda hejuru y'imifuka andi nibona yahaye hanyuma segare n'amafaranga 2300 ariyo banshinja bitewe nuko Haruna yabonye nayamuhaye wayo yamuhira iki se kandi nagira ngo yambikire bigeza hara yansubiza ngo ni nyagoma renzajya nyagura gatabe naho uno mutwa yatetse ngo azabone igihamye ubwo rero yarasigaranye 2200 byawe rwose mutware n'ubu mujye mu kamusaka nimwabura kuyamusangana konzi mbere yo kuzana uyu mwana ibyo byose warubizi koko abibwirwa n'iki se ko najyaga kuvuga bakancecekesha ngaho konzi fatira imanda damini ugiye n'abajandarume babiri mumfatire Haruna w'umusanga kwose mumufate nta shiti mumunzanye umura nta ducika rwose nibyo mwihute mwangukane
Yee, injira. Haruna tuwa hitu muzanye. Mugwile injiri. Mugumye hanzari kuhu. Haruna. Injiri. Ditabye. Zani mtangu kwa biyari mbiri abiyosi. Jirafu. Ye tangas. Ijo nziko aranyi mshitsi. Urumva. Nindi nuwahi. Niko Haruna. Ujumumuzi. Hakia Mungu ni mwizi. Na kuhuja kukubi suwa hile kufakari. Uyunu mvise. Uyunu mjumu. Uramuzi changwa numuzi. Subi zibyo. Tago muzi ule tse kwa ligi sambo na fatii wange. Ya ya ya. Iji sambo sha. Numuzi. Uzimushi kivu kamenya se. Ya ya ya. Niko sharpa. Karame. Uyumusore numuzi. Uyumusore ndamuzi. Uyunu Haruna watoro kanyimazi ya techemushiki wanyinua na kabantu ujibumbe bja njimakumi nyabidi ya vwe mungaza rushenga biguitati. Chongutu za mafranga wa kisambu we chamene ulo kibuso ula kisambu ni wanu wa hundu shamafranga kwende ufita marele mabi Haruna harijuwa mungu haye chechika uyusi ala nushamafranga chechika nuko mbuzi tore mbesi hata anje kutetea ngufa kwenye jichui hea unga wazi kuna mungu itu wacha wa vuba tunde ito onde umusake ni hajira husi ganhamu ewa ujure evaneza umu makariso haru ugongo bajeba bi hishamu numu gabo umu nasuni Itu teh. Mitoan diri. Yang kah ini tidak nih ramah. Kau muka fitnah ma franga. Ya mereza konsi. Ya bari konsi. Ya bari. Hii nibiju, shiraho. Tere nanda huu? Rambika. Hei, hama nise nani? Hii na yuhiri za kuonsea ya bari. Dabona ribi humbibili mutuari. Shiraho. Kuonse, yu mafranga yose hamwe na angari. Yose ni humbiba kumyabili na bibili. Haruna ni magana tatuwa ishizihi. Wadha mafranga na yangi. Hakia Mungu. Ndakuwa za huo mafranga magana tatariji. Cheche kana habiswa irebi ni njene ya hanga. Waya ishizihi. Alukopi Haruna rwose imodoka za leta rwose zigaruriye none warugiye kugereka kubona amafaranga abaturage ni igitangaza gendarme mushire chef de poste amufunge ejo zamukora dusimana n'abyanze bikunze nawe we rupaka vuba bucyageze wani kutubye Abyumvise ahubwo ntagakuru ka mukobwa wanyu mwamwamenye umvise muri radio bamuvuga ibintu bitari byiza cyane mazi yateke se mazi yateke ngo ni biki se kandi mana yanjye baba we yabaye iki se wakanyago yabaye iki kurubone we aho wenda nti yaba yahuye n'impanuka z'ikigari zidasiba kuvugwa mbe mwireho rushingabi reka ndakwirwa wa mugabo we urubyaro rungozeho barabimbiye bese ndi wamenye ibyambayeho barabimbiye ndomirwa pe ari umwe rwose nikose wawe wumvise itangazo numvise muri radio mu gitondo eh mu gitondo mu gitondo rwose amakuru y'ikinyarwanda ya saa 12 arangiye yewe ntabwo numvise radio mu gitondo naje ndukiye kuri komini kugira ngo menyeshe burugomeshe tere kibazo cy'indongoranyo ya Musabwa Soni ndongoranyo iyo rupatsi yakanyizo bundi kimwe na yanyana yari yavutse kuri ya yindi ya Gihana ni nahawe na Gitefano yiherutse gutema si wamenye ibyago mfite muri imisi wa mugabo yewe nta warubara ndakubwiza yewe ni ibyago iyo tangazo ariko ngo ryavugaga ibiki ko numva bintu ubwo arya ajirundo mugabo avuga ko yatwaye maze ateke ni yitwa ndi mama niba ngo ari Haruna niba rinde reka se nkunda kwigira yego ni Haruna Haruna eh ya dose ko atari bavuze yavuze uwitwa nde zende se kandi ya
mukobwa numvise bavuga witwa Sebicere wa Sebicacu munyumvira ngo byagenze bitese mva acyaha rwose ko radio yaba iribuze kubisubiramo baza kubisubiramo matangazo yasasita wende barabisubiramo ndetse no namufungure mfungure bashobora kubisubiramo muri make se iryo tangazo ryari riteye ite umva nanze rinteye ubwo bakuru bo sakanyagwe bagombye kuvuga muri radio kane kubavuna dorine kubavuna umvise rwose kuri radio bavuga ko ibitaro by'irwamagana bimenyesha ababyeyi n'inshuti buwitwa witwa ne mama witwa ngo Sebicere Sebicere ngo Sebicere mwene Sebicacu ye ngo ndetse ngo bamwita cyuma kinyundo Sebicere ngo Sebicere mwene Sebicacu bita cyuma kinyundo ngo Sebicere urahumviyewe ngo ko Sebicere ngo arayitabye imana azize igisida y'imodoka yabereye ku gasi hafi y'irwamagana kwamagana umurambo we bakaba ari usange mu rugo rw'ibyo bitaro hanyuma shugo Sebicere niba ari Sebicere niba ari Sebiceke yahuriye he n'amazi yateke wanje ndacyakomeza ibyo bitaro biramenyesha kandi ngo rushinga bigwi na mbabazi batuye kumubwaho ku kibuye ni mwebwe rwose ni mwebwe ngo ku mukobwa wabo mazi yateke odeta yakomerekeye muri iyo gisida akabarwaye ameze nabi chorero chorero ngo arwariye he ngo arwariye mu bitaro by'irwamagana rwamagana nabo ngo barabasaba ko mukwiye kwihutira kumugeraho kuko amerewe nabi cyane yemwe we bivuga ngo naye mbabazi yemwe yemwe nubundi ngo imbeba yakurikiye akaryose munsi y'ibuye ihakurinda yakabati nanjye rero kuko bazana mwayemenye ngo turebe uko twagenza uwo mwana ariko se ubundi uwo muburagasa niwe arinda kujya kugwa za rwamagana yajyaga he koko Sebicere uwo iba ari we Sebicere iyo ari Sebicere bahuri bajyaga he bavaga he akagira imana yageraga ngo mpanga ikishe yo kabura uko yigira dore ko urubyaro rw'uruzatuma ababyeyi bagwa kwa muhirima ahora n'icyo ubu se ko ndamafaranga mfite notwe nakuye mu kaho azari uyu mwaka rupatira yakubise nginguba yarayajyanye yo umunsi yibazaga dukaranga dukomye ngatatu wahora wa mugabo urubyaro yaduteye hehe sugira ngo urubyaro ruraha wa munyarwanda ubu se gose kuri ubonye ndarigirane se rwose nange nshingabire kuri uwo mukobwa oya kari muri uru rugo ntabwo ari nshingabire nange rwose umwaka wanzikundi nta nakugenza nta rwose reka wa mugabo we ugwazi umugabo ntabanki ngata ese uziko na muhungu wanje bari bamwirukanye kumugonero Yese nyine yabo nagira umuvandimwe rwose mugira neza ngo bamudufaranga ndetse mbabwire mwanza akabura mwene wabo ukomeye pe si wahora wahora kurubona ubu mba ntamwirukira ariko subu tugiye n'amaguru undi twagerayo nawe urashaka rwose kwigereza ubwo bona bava mu rusenyi n'amaguru ugataha mu gisaka reka byo mu gisaka hafi mu gisaka ni kubimeza ariko ubugira mu byacyara nibyo byubuka mva emera wikokure ugushize nkuko zawe akarima cyangwa se ikintu ufite ugitangi azukodesha imodoka tujye gutabara uwo mwana yewe none kuyigima wewe uko ibyahise nibigenza yemwe ndapfa kujya gutakambira padiri mukuru uriya nabonaga kwa neza keretse niba abantu baramuhinduye n'abapadiri barahindutse uravuga abakecuru yewe ndakwemera kazabajyana mu bose ndabwiye bavuga abakecuru ubwo sugira ngo ndabwe nta bisanzwe cyangwa nta mafaranga yayiguze yego ntabwo byoroshye urahabwe impundu utabarutse gusa rega data burya n'urumya rw'amizi mfite barabivuze urumya rw'amizi mfite none se ko nguhira mu nzu ntaho adakubita imitwe ntaho shenge ubu se twicarire twinumire kandi umwana aducika tarabyara ntabarabona ahubwo reka nyine ndabona bwije asanga padri yagiye ku meza tesho mwanya gende gerageza urebe gende urebe muwaze wenda we yakugira imbabazi aje akadutwara ubere imushyirwa nindera Ubuse sabuze gushimuta ziye ko rupasi azirongo yakereza. Hereza, hereza cyacu muna muri mukaza ijanye. Hereza ndimo cumbitane nka munyimana. Hereza. Hereza. Wende, wotagizina.
Ngwicho. Ariko umuntu ko numva avuga nka rupacara. Si yaba ariwe. Rupacara. Rupacara. Yaba ariwe. Ni wowe. Ngwe no mwana wanje njira. Seme rupacara. Ngwe no mu rugo mwana. Bari bakwishe wa kanyago. Mwana wanje aragarutse. Rahorupa. Injira n'inzoka itazo itagucirira aho ngaho munsi. Yarahoro se yabaye. Rahorupa. Kare kare kare. Sana sana. Sana. Na ujama horo. Ujama horo rupa. Mugabanyirusako. Nta mahoro n'ukuntu asigarangana. Mugabanyirusako twumve ko basubira mu gyatangazo ye. Kongere tubasubirire muri ritangazo ribika. Muhore. Ibitaro by'i Rwamagana biramenyesha ababyeyi inshuti n'abavandimwe witwaga Sebikeri wa Sebikece bitaga cyuma cy'inyundo ko Sebikeri yitabye Imana mu ijoro ryo kuwa mbere tariki ya 13 z'uku kwezi azeza gisida y'imodoka abereye ku gasi hafi ya Rwamagana yagenda wenyine Murambo we bazawusanga mu ruhukiro bw'ibyo bitaro. Ibyo bitaro kandi biramenyesha nanone ababyeyi witwaga Amazi yatekereje na Bushingabigwi na Mbabazi batuye ku mubugaho ku Kibuye ko umwana ko mwana wawe yakomerekeye muri iyo mpanuka akaba basabwe kwihutira kumugeraho kubera ko amerewe nabi cyane kandi akaba adafite kirwaza. Turakura he amafaranga yo kutugezayo? Nimera ko kutumva radio atari byiza. Ubu turakura amafaranga hehe koko yo kutugezayo turabigenza dute? Erega amafaranga rene naragurishije muri zanka yose nayagaruye. Wayagaruye? Ni nagaruye ko mbasabye imbabazi. Yazane tuyagira impamba. Yazane. Akaze nashaka rwose ndakubwira. Wenda hari twagira n'Imana tugakora. Ara yazanye mugacho. Ara yazanye yose. Ara yazanye. Zana, zana. Hey. Zana. Yemwe we. Akira. Zana. Ariko mbasabye imbabazi. Se ibyo ubyihoreye? Ntabwo nzonje. Genda. Ubyihoreye. Imana yaremye abakene niyogosha barabivuze. None. Se ntitubonye ko tu. Okay. Aha. Ngaje ngo padiri ngo. Padiri yemeye kubajyana. Yemeye? Yemeye. Ahubwo ni mugire mutamukerereza. Yemeye? Eh, na mahigwe tugise. Ubonye ni mpamba, mubonye ni modoka, ni mubonye. Wabona dusanze gitera kuka. Narupa cyazatubwira ibyo ubwo zatubwira kugira. Ibyo tuzabimenya nyuma. Nimubanze mujya aho babaye. Reka dutabare. Reka turebe uko twabigenza. Ikinamico.